Hari ibintu abahungu b'iki gihe twihaye. Mana yanjye, ndabyanga, mwongereho ngo ndabyanga. Aho abakobwa twirirwa tubabeshyira ngo nibo ba slay queen, ahubwo twebwe abahungu twigize aba slay queen. Gute se? Mbaza ngo gute? Reka mbikubwire. Umuhungu w'iki gihe ntabwo yabyuka mu gitondo ngo akorope, ngo yoze ibyombo, ngo akubure, ngo hapi, ngo gukoropa, ngo gukubura, ngo ibyo ngibyo ngo ni iby'abakobwa. Ibyo bintu ni hehe byanditse? Imana yagize gutya iduha amabibiriya, amakorani, ni ayo kureberamo ibintu bituyobora muri ino si turimo. Urumva kubera iki tutabikoresha dushaka? Hari aho wasanze kibujijwe gukubura k'umuhungu? Hari aho wasanze bibujijwe gukoropa k'umuhungu? Kuki abahungu aritwe turi kwigira ibikora iki koko? Bavuga ba slay, ngo uriya mukobwa ngo yirirwa ngo ameze gutya, ngo ameze gutya. Ahubwo abahungu nitwe tumajije kuba injiji mbi. Umuhungu arifata, ukajya kubona yambaye agapantaro wagira ngo neza ni stretch bagiye bamuzirika. Gute? Umwambaro w'umuhungu ni umwambaro utamufashe cyane, ugasanga ngo ntiyoza ibyombo, ngo ni agakoropa, ngo iriya ni imirimo y'abakobwa. Ariko ko ba sogokuru bacu bose byose babikoraga. Abahungu twe dusigaye twandagaye. Mana yanjye, birambabaza pe.